Mvuye kureba Eric Semuhungu kuri gereza cyangwa se aho afungiye, ariko kuri ubu ngubu nababwira ngo Eric Semuhungu mumwibagirwe kubera yuko icyaha arimo arashinjwa gishobora kumukatira imyaka itari munsi ya 30. Nagira ngo tuze kugaruka ku makuru y'ibanga, noneho mbahereze neza amakuru yose, operasiyo yose, kugira ngo uyu Eric Semuhungu aze kuba yafatwa. Kuri ubu ngubu akaba afunze, mbabwiye yuko nagiye kumureba n'ubundi kuri gereza. Ikintu cyabaye rero, Eric Semuhungu ntabwo ari ikintu cyoroshye habe na gato, habe na gato. Eric Semuhungu icyaha ari kuregwa kirakomeye. Nabonye benshi bakomeje kwitapagura bagenda bavuga ibyo batazi, bavuga bati Eric Semuhungu yafunzwe azira gusambanya umwana, arongera bati Eric Semuhungu arashinjwa kuba yatwaye yasinze. Ariko Eric Semuhungu ibyaha ari kuregwa ni ibyaha byinshi cyane, ndetse n'ibyaha yagiye anihanangirizwa kenshi cyane, ariko akanga n'ubundi akaza kuba yabikora. Nababwiye yuko n'ubundi Eric Semuhungu yegeze kuba yafata umwana ku ngufu, ariko akaza no kuba yaregwa, ariko ikirego cye kikaba cyari kikirimo. Ariko kuri ubu ejo umusibo, nejo ku cyumweru nibwo Eric Semuhungu yafashwe yari avuye kuba yahostinga mu kabari kari iyo za Kimironko hirya ho gato, niho yari avuye kuba yakora akazi ko guhostinga. Ariko yari agiye ari mu modoka ari kumwe n'abasore batatu b'abana bakiri bato. Uyu Eric Semuhungu ngo yaje kuza kuba yabashukishwa cyangwa se yabashukisha ikiswe amafaranga. Aba bombi bari banyoye basinze mu buryo bukomeye cyane, noneho ngo baza kuza kwisanga n'ubundi barimo baratingana. Ni abasore bagera kuri batatu, bose bari gutingana n'uyu Eric Semuhungu, ndetse ngo ibyo bikorwa babikoreye mu modoka. Ibi ngibi byose, uyu mwanda wose wari uri mu modoka yandi ya Eric Semuhungu. Ukibaza ati byagenze gute kugira ngo baze kuba bafatwa? Eric Semuhungu yaje kuza kuba yaregwa n'umwe mu babyeyi b'abo bana yari afite aho ngaho, kubera yuko ngo ni umuntu wamuciriye isiri, kuko bari bararanye n'ubundi mu kabari aho ngaho Eric Semuhungu yari yahostinze. Ubwo rero ngo bazaga kuza kuba bakorana, cyangwa se baza kuba bari kumwe n'aba bana bagera kuri batatu, ngo umwe yahise yicirwa cyangwa se yicira akajisho imwe mu babyeyi b'abo bana bakiri batoya, ndetse ngo bataruzuza n'imyaka 18. ubwo rero baza kuza kuba bafata, ndetse baza kuza bazanye na polisi niyo yaje kuza kuba yahita ita muri yombi uyu witwa Eric Semuhungu. N'ubundi ngo nubwo bari kubikorera, ariko bari bapanze neza kuza kugira ute, kuza kuba bajya mu rugo iwe, dore ko bafatiwe hafi neza yo mu rugo iwe kwa Semuhungu n'ubundi aho yubatse, dore yuko Eric Semuhungu n'ubundi afite inyubako nyinshi. Ariko imbere yaho Eric Semuhungu ataha, mbibutse ko Eric Semuhungu ataha mu nzu ze. Muri uko rero kuza kuba bafatwa, nibwo bahise bareba abo bana. N'abo bana ngo harimo babiri barimo, ndetse ngo umwe yaje kuza kuba
yacika, ariko aba bombi amakuru arimo aratubwira yuko ngo hari abafunganye n'uwitwa Eric Semuhungu. Niko amakuru atubwira. Ariko muri uko kugira bundi ngo Eric Semuhungu arimwo, cyangwa se yari yaramaze kuba yakihanangirizwa cyane, dore ko yagizwaga n'ubundi kwica urubyiruko, kandi burya urubyiruko rw'u Rwanda kuza kuba warushyiramo ibyo bintu noneho by'ubutinganyi, ni ibintu bitagaragara neza, cyangwa se ni ibintu bidasona mu maso neza y'abantu bagenda badukurikira. niko bageraga rero aho baje kuba bafungirwa, nagerageje kuza kuba nakaka kuba bakinjira, n'ubundi nsanga uyu munsi ntabwo ari umunsi wo gusura, dore yuko iminsi yo gusura ari ku wa gatandatu. Ndagerageza nkoresha ibishoboka byose kugira ngo numve ko ahari, gusa barambwira bati Eric Semuhungu arahari, kuko natumye umwe mu babashinzwe, arambwira ati arahari, ariko ntago afite, cyangwa se ntago mufite uburenganzira, ubwo uzagaruka ku wa gatandatu niba hari ibyo washakaga kumubaza. Naje rero kuhahurira n'umuntu umwe mu ba hafi, niwe waje kumbwira aya makuru. Ntabwo nzi neza niba ari amakuru yemewe, gusa nyine biravugwa. Iyo bivugwa biba bivuga. Yambwiye ati Eric Semuhungu iki cyaha ari kuregwa ni icyaha gikomeye cyane, ndetse gishobora kuza kuba cyamushyirishamo mu buryo bukomeye cyane. Bamwe bati yabara Eric Semuhungu nta kandare yabahuye nacyo, kubera yuko Eric Semuhungu ibi byaba bimeze nkaho ari insubiracyaha, kuko Eric Semuhungu ubwo yirukanwaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, n'ubundi yaziraga iki cyaha cyo gufata abana bato ku ngufu ndetse no gukwirakwiza amashusho ye. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero ziza kuza kuba zakohereza uyu nguyu n'ubundi Eric Semuhungu w'umunyarwanda, n'umunyarwanda, ariko ntabwo yari yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aciye ku butaka bw'u Rwanda, kubera ko uyu Eric Semuhungu yarafashwe ahamara iminsi, ubwo bari bateganya kumwohereza muri South Africa, dore ko ari naho yari yafatiye ibyangombwa byo kuba yakerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nyuma yaho tubona bitunguranye, tubona Eric Semuhungu arapostinze aravuga ati ejo cyangwa se vuba cyane murambona ku kibuga cy'indege mu Rwanda rw'imisozi igihumbi, u Rwanda rwambyaye nzaba ndurimo. Niko kubona Eric Semuhungu aza, ni umuntu wari umaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihe kinini, ariko aza kuza kuba yakwereza mu Rwanda byo kudasubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko yari yasenzwe. Burya abanyamerika, abazungu baragusenda mu buryo bukomeye cyane nimwe urakora ibihabanye nabo, kuko baramwirukanye mu buryo bukomeye, baravuga bati ntabwo uzigera ugaruka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya makuru rero yazanwe nande, n'ubundi yuko yafashwe ariko azira icyaha cyo gufata ku ngufu abana bakiri batoya, n'ubundi n'uwitwa DC Clement niwe waje kuzana iyi nkuru, ariko bamwe bakagenda bayinyomoza, ariko nabashakaga kuba bavugira Eric Semuhungu bakavuga bati ntago wenda yafunzwe, ariko ngo yazize icyaha gitoya ngo cyo kuba yatwaye yasinze, ariko ntago ari ugutwara yasinze. Wenda turacyategereje icyo inzego zizagenda zibitangazaho, kubera yuko nta n'urwego rwari rwemereza yuko rufite Eric Semuhungu, sibye kuba bivugwa, ariko Eric Semuhungu bidasubirwaho n'ubundi ntago ari mu maboko yiwe, yafashwe n'inzego akurikiranweho ibyaha bigiye bitandukanye. Ubwo tuzabigira official cyangwa se tuzabimenya ari uko twabonye nka RIB yatangaje yuko koko
uyu witwa Eric Semuhungu yatawe muri yombi ndetse bahita banavuga icyo arimo arazira. Ubwo rero dukomeze dukurikirane, ariko njyewe nagumye gukurikirana, hari andi makuru y'ibanga mfite ariko ndacyarimo ndatohoza neza. Ubwo muraza kuza kubona ikindi kiganiro nibiza kuza kuba byakemera kibabwira ibya Eric Semuhungu. Ngayo nguko uko byari bimeze. Nagiyeyo kumusura ariko ntago nabonanye nawe, wenda ngo tuze kuba twakuraho urwo rujijo, nuko nahuye n'uwo nguwo nawe akampereza iyo nkuru. Sinzi niba ari igihuha, ariko yambwiye gutyo ko Eric Semuhungu yafatanwe n'abana b'abasore 3 bari mu modoka ndetse bari gukora ibiteye isoni mu modoka, ndetse ngo abo bana basanga bamwe nta nubwo bujuje imyaka, umwe niwe wari uyujuje. Ubwo rero baza kuza kuba bakurikiranwa uko babiduhaye niko tubibahaye. Abakunda Eric Semuhungu mugumye mu musengere, abakunda cyangwa se abavuga bati nagumemo, namwe mu amahitamo yanyu, ariko ntago twakwifuriza umuntu gufungwa, ahubwo twamwifuriza kuza kuba yagerayo agasaba imbabazi, akemera icyaha, ndetse akaza kuba yanababarirwa, ndetse akaza kuba